ati timukureho nibura mu nguri ibitabo ari ibitabo yambwiyengo tuzaba tugomba kumugurira uko byagenda kose uko ibingibi bigomba gukorwa mbo ibi bitabo ushaka bizagurwa n'inshuti zawe tuzateranya ateranya byanze bikoze ibyo bitabo tubibone nawe rero niba ushaka kugira ngo uzadufashe muri icyo gikorwa kugira ngo tugure ibyo bitabo aho ngaha ikindi kandi hari abantu yambwiyengo nzamusuhuriza ahangaha turi buze kubagaru kuko mbibona buriya bababaye akeneye abantu bamuba hafi banamusura cyane hari nk'icyo yambwiye karasire mpabure hano kitaragisanzuye yambwira ati nk'uwo muntu dore utu umuntu turatamfunze amfungiye mu cyuma niba aba arimo bo hari ikindi kibazo numvise ko afite nanone gikomeye cyane avuga ati ni torutire irengeje cyane kiriya gice cyo kuba afungiye ahantu hari abagore bityo byose ibyo bivuga ibyo bakora ibyo turabega nabyo turibuze kugenda tubigarukaho n'ibindi byinshi yagiye yambwira ati dukeneye kubona aba kubona ubufasha ubunubu bakunzi bacu bakunzi b’urubuga rwacu kuri ganza kuri tsinda ndetse n'izindi mbuga duhuriraho zose hano twongeye kubasuhuza mwese aho muri hose abari mu rwanda reka twongere tubabwire tutimukomere cyane kandi turi kumwe twishimiye cyane cyane uburyo mukomeza kudukurikira mu buryo bugiye bunyuranye umunsi ku munsi amagi yaruguru uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba mwese turabashuhuje mujyi wa kigali mwese turabashuhuje cyane mukomere cyane kandi mugubwe neza abo mu mahanga namwe mukomere cyane bo hari benshi nari mwiteze kugira ngo mbabwire urugendo nagize mu minsi ishize itariki cumi n'eshanu z'ukwa karindwi ukwezi turimo bibiri na makumyabiri na gatatu ni uruzinduko nayo nagiriye kuri gereza ya nyarugenge aho bita amageragere cyangwa bakunda guhimba ngo ni i imadiridi nagomba gusura imfungwa nyinshi cyane kuko murabizi ko icyo gikorwa nagikoraga mu buryo budasanzwe cyangwa se mu buryo basanzwe bakoresha wo kuboherereza amafaranga ku bwanjye numvaga nahagombye gusura imfungwa zitari hasi y'ifungwa ahubwo n'ijana kuko masura imfungwa nyinshi cyane mbobo nasanze ibintu byo gusura rero byarahindutse ariko by'umwihariko imfungwa nari mfite ku murongo cyangwa se ku murongo w'imbere cyane nagombaga kubona uko byagenda kose kubonana nazo uko byagenda kose hari imfungwa yitwa karasire mabure ubwo duheruka guhurira kuri ku rukiko yari yabigize umwihariko rwose arongera avuga ati rwose ugerageze uzangereho hari ibyo nshaka ko tuganira hariya kuri gereza uzagerageze uzu nsure nagira amabwiriza yo guhera kovide yatangira uretse kuba umuntu yasura abantu mu buryo bwo kohereza amafaranga hari hariho inzitizi zigiye zinyuranye ngira ngo ubwo nibwo buryo bari barashyizeho nyuma baje gufungurana bakagenda bajyayo ntabwo nabashije kugera kuri gereza ntabwo kuri urwo rugendo nakoze ku magereza nyuma ya kovide Nabonye rero bari batangiye kunyagirasa ari intore zanditse hano kuko nabaye nk'ubucamarenga kuri fesibuke yanjye mvuga ko nishimye cyane kujya kongera kujya gusura imfungwa ariko nkaba nababajwe yuko harabo harabona abonye harabona aciye iryera iyo wageze kuri gereza ubona n'abantu benshi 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 bagiye banyuranye ari abo wasuye n'abo utasuye bitewe n'aho uhagaze nkaba mpora iki naramubonye kandi se n'iya namusuye naramubonye rwose we we ahubwo aba asa naho ari hanze aba wagira ni umuyobozi hariya aba ari aho ngaho nta ku abandi babasura bahita bagenda ariko we bamwe bitewe n'aho wasuriwe bamwe barabahoberana bakanagira gute ariko nta usuzu undi ko utuntu bakoze tumeze nka se harimo igikuta muri make ni ukuvugana inyuma y'ibikuta ariko tw'utugiriyaje dutoya ariko we nabonye abantu be bagenda bagahoberana bakanicara bakanaganira rwose bakanagira mbega ubona ko aho ngaho ubuzima bampora icyo arimo butandukanye n'ubw'izindi mfungwa nagiyembona ku ruhande rwo hepfo muri rusange mbo ni benshi nanagiye mbuna ntabwo twamaranya igihe kinini umwanya nahagaze aho ndetse nkanagenda nkanamusuhuza nabo ni abatari bari muri gahunda wenda ntari kuharabona nagendaga mbona nkabona mu muheruka twari dufunga ngo tuzeranye cyangwa ubona uwo nzi nkagenda nkamubwihano nawe agahita avuga ati eee komere uracyabaho uracyabaho kuri muri gereza bavuga bavuga bazi ngo ni mbera bamwiyitaga mberakuri oke n'ibyo rero twigarukira kuri dosiye ya karasire mabure nokuvuga ngo hariya mageragere bisaba kuzinduka cyane twari twazindutseho ko ukabona umuntu kugera imbere ariko hari abazinduka kurusha wagira ngo baharaye kubona imodoka yaho ku munsi wo gusura biba bigoye cyane mu buryo bugaragara abaturage baba ari benshi imodoka ziba zibisikana ariko abaturage ni benshi cyane hakikubitiraho ikindi kintu bita ivumbi ivumbi ku buryo umwenda wajyanyeyo kugaruka kongera kuwukoresha ntawukoresha bitewe n'umwenda uwo ari wo n'uguhita ufata ukagenda ukajugunya hari ivumbi ryavumbu ugenda imodoka cyangwa se ikinyabiziga uriho niba uri kuri moto bisaba ngo ugere muri ryavumbu ukagira ngo winjiye mu gihe ukajya no gucana amatara y'ibiho bitewe n'ivumbi rihari ni ryinshi binakubitwaho nuko cyakora nabonye n'isawada nabonye umuhanda wabo bari kuwukora bashaka gushyiramo kaburimbo bikubitaho rero iyo muhanda uko bari kukora ariko aho bataragira ivumbi ni ryinshi pe pe ku buryo navuyeyo ahantu hose hose ari bisaba imyenda namburiye hanze ibintu byose bisaba ngo ngende njye muri dushe imyenda njugunya hanze iyo ngiyo ahantu hose wasaga ari ivumbi ari ukunogora mu ivumbi ni urwo rugendo rukomeye cyane nibyo vumba rumva ko ukuramo n'utuntu twe yari yinjiye mu mubiri ahantu hose hose ni mu mazuru no mu maratumba ko ariko meza ariko imana ishimwe cyane kuko n'umva ubungubu bitameze nabi ntameze nabi kwenda keretse n'ibiza nyuma ariko ivumbire igira ingaruka kamewe bo nuko rero urwo rugendo rwagenzi byatwahagurutse buriya nyamirambo nka saa mbiri zuzuye kuko mubona agombaga gusura ariko nkateganya nanone hari igihe bishoboka ntibibe byakwemera nagomba gusura na cyuma hasani diyodone cyuma hasani diyodone ariko muri za ya miteganyo yacu cyangwa se kwa kuntu umuntu ateganya ndavuga hari igihe nshobora kujya gusura cyuma kuko numva ko hari harimo ibibazo simbe namubona icyo gihe ntahamagaye papa we ntahamagaye papa we mba we maze kumuhamagara ntiyituzahure hari igihe yari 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 cyane hari n'umukunzi we rwose wari wavuze ati n'ujya gusura cyuma hasa ni n'ubu uzagire urebe uburyo uzabigenza mbega wanashaka famiye niki ariko bamugenere aka kantu namugeneye ka niveriseri ye ni umuntu wari wabiteganyije ibyo nawe ndamushimira cyane aho ari burya kuzirikana umuntu uri mu kaga ubwo rero nabigeneye umusaza wenda ndavuga ati muzeru hari igihe najyayo njyebaka mu nyuma kuko nawe njya numva bibaye ibindi bindi ugasanga bibaye ibindi wenda nimubona n'amaso ndamubona ariko dore biragufasha nawe birebwe umufashe ibyo tubigenera umusaza we ariko umusaza we turajyana tugera nayo mbobo twese twaragiye kamemu nk’ayo masaha tunagerayo rwose hakiri kare wumva hariya kiri mu masambiri kwandikisha turandikisha dusanga ibintu byarahindutse byarahindutse cyane nagezeyo rero mbo kwandikisha nandikisha eee ivona idamangiryamugwiza ujyiye ivona idamangiryamugwiza utamwandikisha ku baramwiraga bati urandikisha nari nabanje kwandikisha umuntu umwe nandikishije karasire mabure ndetse nandikisha nubwo bita habimana mishele habimana mishele uriya mwegise uriya mwungu ndumva mbamwitaga ngo arambe demuhari abamuzi kubavugiraga efudereri mu bavugizi babo wari umuvugizi wabo wa bavanye kongo bakamuzana bakaza kumufungira mu rwanda ubakatiye burundu ngira mbamwigeze mwagiyemubyumve bye uwo mwitaga arambe demuhaye mpabimana mishele rry tujye ntakuntu ubonera ahari ndumva twamenyaniye muri gereza rero mwana mwumvise no ku rubanza rwa ingabire victoire aza kumushinjura igihe bavugaga bati bingi ibingabire ntabyo byarahure na bya efudere ati gushya na gutya byari ibintu birebire ndetse natwe ahubwo twabaga dufitanye ikibazo nayo kubera impamvu ibintu bya politiki byungu mbo ngira ngo ndumva mumuzi gusa baje kugeraho barambwira ati gusura abantu benshi nta nabimenye nyuma bambwira ko bagusura abantu benshi ntabwo byemewe ntabwo uko nyine byari byanditswe byarangiye nabuze ntimvaga njye nanasura n'abantu benshi benshi bashoboka Kugeza aho nubwo twaje kugira baje kumbwira bati ''idamange'' baramwandika pe ''misheli baramwanditse'' Niba nibajya numuhita barasanga ''misheli yanditse naramwanditse kandi namwandikije kandi nawe naramusuye twaraganiriye mbo nozange'' karasire mabure nawe namwandikisha ntiyenajyanye n'undi mugenzi wanjye rero mu mukujyana kusura nawe yandikishije nawe karasire mabure kugira ngo turebe hari igihe niba bazanye amatiku nkayo ngayo hari igihe bashobora kuvuga ati mwizerwa agenda ariko nibura akabonera ahandi byose twari twabiteguye twari twagiye twateguye byanze bikunzezwe uko byagenda kose niturira hamwe turabonera ahandi cyakora hari uwo bari bariho nabonye nyumwabwo twasuye none ntabwo ndi uko ndashaka hari ikintu ndikushaka kubanza kureba neza no kubanza kubaza uriya mudamu idamangirira mu rwiza we nabonye hariya harimo keke shozari ikintu gikomeye cyane ku buryo no gutaha kuko inama yandikishije abanje ku batibanze ubone karasirimabure numara kumubona undi turaza kugira ariko nyuma finaruma byarirangiye bansohoye n'ikibuna cy'imbunda pe haje bansoreye n'imbunda ndiva aha ngaha uri guteza umutekano mu cyangwa uri kurwanya inzego z'umutekano hano kubera ndi gushaka idamange ari we ari we naringezi ari we naringeje niko mutegereje ntari hehe mva uko nasohotse ngo oda yatanzwe

tubigarukirizaho ngo reka twegere kuri karasire kuko hari ibintu byinshi byinshi twaganiriye ariko idamu njye nawe tuzamugaruke tuzabigarukaho mbo ku byerekeranye rero no gusura kuri urwo ruhande nkereye kuri misheri we kabimana twaraganiriye ntabwo basurirwa mu bice bimwe hari ahantu ujya muri benshi ugategereza ko baguhamagara ubwo bwo misheri yaraje turaganira mbo kwa karasire mabure yo turaganira tumaze kuganira twaganiriye igihe kirekire pe karasira twaganiriye igihe kirekire ariko ntongere imbwirizamu ntore na bonye ziri kunyangaza hano kuri facebook ngo ese ngo ni uburyo uvuze ngo bidasobanutse n'iki niba bidasobanutse utarabyumvise ngira ngo uri iruhande rwacu bari muganira karasira wagira ngo yasuwe n'abantu babiri hari umucungagereza uba wicaye aho ngaho gutyo twicaranye gutyo nibuvuga niba bari kodinga niba bari kodingira mu mutwe niba ari abifata mu ntuzi ariko byose nta kintu muganira atumva na gitoya ni ukuvuga ngo nta banga riba riri aho ngaho niba ari ukuvuga ibyo uvuga byose ubivuga ubizi neza ko hari aho biba ripotedi bigomba kugenda bikavuga biti mwizerwa yasuwe na karasira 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 karasire mpabwo rero yarambwiye ati reka hari abansura hano ati si ukuvuga ko batansura nta ati ikintu kiba kidasanzwe kuri mwebwe nuko hari abansura bo ntibaze kubumviriza abo ngabo nyine baba we atakambwira bantu abantu uko nyine baba bari muri fpr ariko nk'aho urabona ko twicaranya aha ngaha ariko nuri ariko twumviriza yumve ibyo turi buvuge ariko nari musuye bwa mbere agomba kuvuga kugasemwizerwa amuzaniye iki aramubwira iki baravugana ibiki karasire mabure rero twaganira igihe kirekire gishoboka rwose ndumva ntekereje ndumva kitari munsi kigiye hasi ntabwo cyajya hasi y'iminota nka mirongo ine nubwo ntarebye neza ngo amatelefoni tuba twayasize n'ibiki byose ni hagati y'iminota mirongo ine cyangwa se irenga wasanga n'isaha inanagera kuko nabonye byarafashe igihe kirekire kuko twari babiri twaganiriye na karasire mabure buri wese yeshanje n'abatubwira uko ibintu bimeze ariko twaganiriye igihe kinini pe ndahubwo ngenda ni ibi bintu ni byiza ntumvise vuba nishimye ndavuga ndikubona baduhaye akanya nkuko karasire mpamvu re kuganira nawe ikintu nanabonye akeneye akeneye abantu bamusura kandi akababwira ibye uko abikubwira ukamutega amatwi ukabyumva kurya bivuga mu rukiko ukabyumva yarambwiye nawe ati rwose kubona uje mwizerwa ati ikintu cyambabaje ni ukuvuga ukavugira abantu ukerekana ibibazo by'abanyarwanda n'ibiki n'ibiki ariko mw'iyi myaka iba iri nka yose nka umuntu muntu w'impirimbanyi uza kunsura hano muri gere kuri gereza ati ibi bintu rwose ati nabyo biri mu bintu byagiye bimbresa nkabona nkavuga nk'abanyarwanda kuko ni ibi ni n'ibiki gusa ariko kuri dosiye yanjye kuri kese yanjye nagiye mutumaho kandi ibyo ngibyo yari abizi exi nyinshi yari abizi ko bye ntahagera bitewe n'impamvu hari impamvu zambuzaga arobustake ntarengwa mfite zo kuba nagera hariya icyo cyo yari akizi ntabwo ngiyeyo yabidenganyirizaga ariko rwose yari amubwira ati ndumva nibura tuyu munsi ati kujya igihe uzagarukira ati iyi minsi nibura ndumva mfite agahenge kubera ko ati naganiriye n'umuntu kandi tukaganira n'umuntu duhuje ati hari abandi bajya baza yambwiye ko hari abadamu bajya bakunda kuza ati reka nipuro efuperi harimo abantu babiri yambwiye ati nk'uyu nguyu ati kanakaraza akanakaraza ariko sinamubwira nk'ibi ngibi ndi kukubwira kuko ntabashaka kubyumva ati n'abavoka banjye uzanarebe ntabwo ibyo mbabwira baba bashaka kubyumva ikindi kandi ibibazo duhura nabyo hano ati hari ibibazo duhura nabyo ahangaha ariko mwibyo bibazo duhura nabyo ntabwo nzaba nta muntu ntuzumve ko hari umuntu hanze uza kusura yagirana akavuga ibibazo nkura nabyo hano mwigereza bituma rero dukomeza kuba muri za turutire tukabaho mu buzima bubi tukabaho iki ku buryo niyo wanakohereza n'amafaranga wenda utuma ntayabonye ngo njye nze nkubwire wayanyoherereje uje iyo babonye ko waje cyangwa se ubikurikirana baba bayaduha ubwo rero ati ibyo ari byo byose tubungubu biranshimishije aranansaba rwose ati mwizerwa rwose ukabyara we ujye ugerageza niba wabashije ibibazo byakemutse by'iki ujye ubasha ujye ugerageza mu buryo bushoboka nibura ngereho unganirize tweshanje ati ngewe iyo mbonye umuntu mvuga ibibazo byanyu byose ati mba asa nkaho ndikuruka ati wihangane n'ubwo mba ndikubikurukaho ati wihangane rwose umutega amatwi ndetse amatwi ukayagira gutya umuntu ufite ikibazo nka kiriya cyakarasira ni nirebyombi y'imbabwirane leta uburyo ikora n'uburyo iri gukora ibi bintu cyangwa se kuri karasire mabure biriya bintu iri kubikora mu buryo butari bwo cyakora ngewe ikintu mvuga nishimiye na nashima n'imana ni iki umwanya baduhaye kugira ngo mwumve nabyo byo biri muri bwa buryo bwo kugira ngo nawe yumve nibura ko hari icyo yakiraho twaraganiriye umwanya munini turavugana rambwira karasa rero ibyo abakubwira ni bya binda abavuga mu rukiko rwose kwa kundi azatse nk'ufite ikibazo gikomeye cyane ati fpr yanyiciye umuryango ati kubona mfunze mfunze gutya ataba bantu bose bose ureba bafunze ahangaha bose ureba ntabwo ari bakagombye kuba bafunze ahubwo aba bantu ubona badufunze nibo bakagombye kuba bari muri gereza ni ngunguku bakubwira kurya bivuga akamwe mu rukiko ni mbega nibyo baza kukubwira ati uko ubona abangaba badufunze abangaba birirwa baturinze n'icyo ati birirwa badushinze ubwicanye n'ubugwamata ahubwo abangaba nibo bagombye kuba bari muri gereza nibyo nge bakubwira kagaruka rwose ku buryo ati njyewe karasira nagize igikomere gikomeye cyane ati igikomere gikomeye cyane ati kwicara humva ngo abantu bari kuvuga ko bazanye amahoro na demokarasi baje kuducungura baje kugira gute bakaba ari baba ba mu kwica imiryango yawe ati iwacu bari barokotse ababyeyi bari barokotse ntibikibaza kwicwa nawe ni ibyo ngibyo nyine ko wakundi wabivuga mu rukiko impamvu mbibugarukaho hano nkurukumba mbizi ko neza neza ntaninuburyo ageze mu rukiko wabivuga kandi tuba biri kujya aho ngaho ati ikindi kiri ikindi kibabaje cyane ati iyambwiyeho nk'icyerekeranye n'amaraporo ya muganga yavuga ati umuganga yakoze siporo raporo nyayo yerekana ibibazo byose mfite ariko bashaka kuyinyora bakwambwira ko bakoresheje umuganga ntago ndi bwibuka uwo ari wenyine ndetse avuga ko uwo muganga nawe ari we ngo wagiye gutanga niba yaratanze hari ibyo yari yatanze muri rib ndumva tuzabigarukwa neza ndetse no mu rubanza numba tuzabikurikiraho ariko ngo waba niba ari umutangabuhamya muri rib afungwa ariko nyuma zakuza mubegisipari mubegisipari baza kongera gukora indi raporo ya muganga niko ndumva ariko yambwiraga ati baza gukora indi raporo ya muganga kandi iyo raporo yabo iza ikontraduwiza ndumva yaraje ikontraduwiza hari raporo ya mbere hari utuntu twinshi twagiye tugira kuko muba mwaganira ibintu byinshi kandi niba byaranahise ari byinshi Bo ati ibyo ngibyo na mwahagombye kubimenya yuko ndi kurwanywa muri ubwo buryo kandi kigamijwe ari ukugira ngo bakomeze banyicere ububozo cyangwa se bangumije muri gereza ikindi kintu numva karasire yambwiye namwe mugomba kugira mugomba kureba ndetse tunanabwira gereza ntabwo buriya buryo karasira afunzwemo abwishimiye kandi buramubabashe hari mbere yambwiye niba ari ibyo koko giteye impungenge niba abana nundi sinzi niba abana nandi niba ari sivesi umana niba ari nde ariko ikintu numvise do sipesho cy'ikindi yari ambwira ati dore uwo muntu wicaye aho ngaho nawe ni nkaho dufunganye nawe tubana mu cyumba kimwe muri gereza sinzi niba bibaho ntubwambere na rim byumvise ko umucungagereza yaza kubana n'umunyururu muri eee muri shambure ati rwose taba ndi iruhande ati nta kintu ngira nkora n'iki byose byose aba ndi iruhande muri shambure aho ngaho uko mbimeze kose Naje gusa naho eee mbiganiraho n'abantu ngeze hanze ndetse n'ibishushanyijeho n'abantu ni biriya bintu koko bishobora kubaho yuko karasire mabure ashobora gufungwa yamara gufungwa n'umujyi ncungagereza akaza akamuba iruhande muri gereza umunsi ku munsi umunota ku munota asa naho bafunganywe kandi abona ko ari umucungagereza bo hari akantu uwo muntu yambwiye ati ati biriya bintu niba kuko ibyo bintu biba si mbiza ariko niko yambwiye ati gishobora kuba ari ikintu cyiza ubwo amahire kuba wagiye yakakubwira n'ibyo ngibyo nkuko bigaragara ko acunzwe mu buryo bugaragara cyangwa se nyabwo ku buryo karasira bya bindi twumva ngo abantu biyahuriye muri muri gereza cyangwa se byagenze gute bigaragara ko bitazabaho hari n'igihe bashobora kubona wenda troma ashobora kuba afite wenda baka umuntu akahabaho ngaho mno akawa baba bari kumwe mno ta kumu mno ta kujira nguo ndi biyangi biyobi tava biyaba hurumba kwa kala silima buru buri ya funze biyaba kuvu biyangi biyobi baho numu chunga jiri zawa bari kumu na wabaya yaago huko gumba kwa masama kumi na nane kulima kumi na nana kamu ni chivua zaji kama njia numu gambiri na kumba infungo ya fungo ekavadi kumu numu chunga jiri zawa kichini wako chivua yari huo jikoromo mno ni ku buryo bumwe gishobora kuba gifite logike ku bundi wenda namwe muri komantere murambwira ukuntu icyo kintu mucyumva ariko niba ko ahari uwo muntu mu buryo kugira ngo bamurindire uwo mutekano wenda tutazumva ngo yawe mu mashuka cyangwa se n'ibindi n'ibindi ariko icyo naba nkuyemo kuva twara narabyumvise gutyo yarabimbiye gutyo nawe uwo nguwo yarahari tuba ubwo ngubwo turumva ko nta kibazo karasira kindi twakumva ngo yihaye byagenze gutya na gutya oke aho ni kuri pare imwe ni ku ruhande rumwe ikindi kintu gusa yambwiye ko icyo kintu kimubangamira yambwira ati kirambangamira icyo kintu tukumva ufunzwe ku bantu rwose umucungagereza kuri iruhande n'icyo dore tuba turi kumwe ariko ntihekereza ko niba afunzwe muri ubwo buryo aha niho ko haba hari na za kamera ziba zikamera tuba turi zirakure aho yambwiye za kamera nuko yambwiye ati hari uburyo dufunzwemo ati ariko bugaragara ni tolutire morare uburyo badutorutira ku buryo wowe upfa muri wowe wumva upfa muri wowe rwose ati nk'urugero dufunganwe n'abagore kuko igipangu bafungiyemo ukuntu gereza nyarugenge wenda dushushanyije nka gutya iki gice cya hano handitseho igice cy'abagore noneho iyo umanutse hepfo gutya abagabo benshi niho baturuka noneho ku bagore hano karasi irafungiye mu gice gifungiyemo abagore mbo yambwiye ko ibyo abagore babavuga baba babyumva ati ndetse n'iyo urebye gutya n'amaso uba ubareba ariko ati niyo uramureba ariko ntiwamuvugisha kuko umuvugishije bakuvunira umuheto ati wumve iyo torutire kuba ureba igitsina gore ibyo byo ni ibintu nyirango uri gukurikira icyo kiganiro wenda niba uri umugabo kamwe murabyumva niba uri n'umugore nawe urabyumva kuba uri umugore hari bezwe byanze bikunze ibitsina byombi bigira igitsina kimwe kigera ku kindi uri umugore ngira ngo ukaba uri ahantu uko byagenda kose nubwo waba uri umupapa uri umubikira cyangwa se uri iki nubwo utabikora ariko icyo kintu ntabwo gishobora wenda ushobora kukireba ukakirengagiza cyangwa se waba utakibona ariko iyo ukibona iruhande rwawe buri kanya wumva ibintu abantu baba bari kuganira wenda wasanga banazanamo muri gereza burya bavuga n'ibintu byinshi cyane ukabyumva gira ngo ibyo ibyo bintu tubigaruka toiwo kubyinjiramo wenda ari nabana bakurikira ibiganiro ariko karasira ubwo buribwa kubwira icyo kintu mpamvu nacyumvise nkagiha nkumva koko icyo kintu ari nuko kivuzwe bwa kabiri akivuze undi bitarashidi hakuzimana abudurashidi nawe yarigeze kukivugaho akivugaho bwa buryo kiriya gihe avuga ati dufungiye mu gihe cy'abagore ibyo baba bavuga byose tuba tubyumva ni iki ariko na karasirema buriya ko afungiye mu icyo kibazo nacyo aricyo atari ko ni uburyo bwo kugutorotira reba abagore ntawe ushobora kuvugisha umva ibyo birirwa bavuga ibyo bagira byose ariko mebezo y'umugore ikuzemo ariko nta kintu ushobora gukora kandi ari ibintu biguhora ubiguhora ku matwi biguhora ku matwi umunsi ku munsi umunsi ku munsi hari n'ibindi bintu byinshi ndumva yagiye ambwira ati ibyo bintu nimujya mugera hanze ntimuramujyemo ubidenonsa n'abandi babyumve n'izindi nzego zikomeza ibyumve batazavugira uvuga ngo ntabwo twigeze tumenya uko byari bimeze ariko ibyo ngibyo byose barabizi bagombe babimenye batazagira urwitwazo bo eee ahongaho ni bwo ubwo buryo bwa torutire abayemo bo ikindi kintu numvise yambwiye karasira emabe yambwiye cyane eee nticyerekeranywe no kuza kuvurirwa hariya niba ngo baraje kumuvurira kuri gereza reka kavuga ati kunsura kuri gereza bakamucunga n'umucungagereza ngo ati kuri gereza abantu bahari saa abantu bize ibintu bigendanye n'indwara zo mu mutwe ese n'umuntu uretse kugucunga nyine nk'umucungagereza saba umuntu niba udashobora kuza akavuga ngo akora raporo kwa muganga ngo aragusuzumira kwa muganga kuri gereza n'ibiki hari ibitaro byabugenewe byahagombye kuba biri gukora ibyo ngibyo bikubahiriza ibyo ngibyo urumva ko naho aho ngaho ndumva nta kicungi cyawe kiri mwihati nta kuntu abantu bazaturuka iyo ngiyo ngo baze bagushyiraho abacungagereza ngo babe bageneye barangiza ngo bajye gukora amaraporo ibyo nabyo wumva ko ari akabazo kagize ari ikibazo yagize gusa ariko nyine ibintu biba ari byinshi cyane muri ibyo biganiro muri aho kanya bo ubwo twaje kugeraho rero ni uko byinshi runini umuntu ataba afite ikaramu ngo agende abyandika kandi ugiye kubyandika ntekereza ko baza bakaguciramo impapuro cyangwa bakakubwira bati zigarure ubwo twagendaga tweshanja nyine kuko n'umuntu aba yaraciye no muri gereza hari ibyo yakubwira hagati hari nka mubugenzayin twari turi kumwe n'akavuga ati nanjye bankurira agatutira karasira rwose ibyo ngibyo bibaho bakazana n'ikiradiyo bakagicurangira aho ati nko muri peseka byambayeho ati narwo warakabije aje mbimubwiye ko ibintu bizatibyo turazabikurikira neza ariko mu rwego rwo kuba byose ko hari uburyo bwo gukoresha kugira ngo umuntu nibura ugenda umugarurira uti umuvuduko kugira ngo mbega umuntu mbega kwacyari ibintu ubaho biba ubaho wenda biterwa bitewe n'uburyo umuntu yakira ibintu karasiraro twangwa ngo tu karasira ntangwe rwose bya bindi byo gukomeza umuntu karasira komera wihangane niba ufite bibiriya ujya usoma bibiriya unasenga unayegute bibiriya ndayifite n'ibyo ngibyo ndabikora ariko mana yanjye ati rwose ati iyi sisiteme ati efuperi mpande yanjye ati iki aturutse ati ntakindi ati uretse kuyirwanya nubwo nkuko karasira bavuga ati uretse kuyirwanya nta nk'uwo abantu bagomba kuyigirira ntacyo iti gusa ariko ikibazo mbona ni uko ikomeye mu mayeri ikomeye mu biki ikorera abana ibintu by'iki bigatuma abantu bafite umutwe n'ibindi atari ko aba bantu rwose tuzagira agahenge wenda tutabona aba bantu bari wenda nibwo abantu bagira bagirecye bagira agahenge gusa mbwira ati karasira uko munzi ati uko munzi ndenze karasira mwari musanzwe munsi ntabwo ubu ngubu ntabwo nabonye byinshi noneho nagiye mu buzima bundi burenze nushaka ugenda ubibwire n'abakunzi bangiye nushaka ugenda ubibwire n'abantu bose bose bari bazi karasira ati karasira ndi arenze karasira wa wundi muzi pe atarinze karasira wawundi muzi cyane ati koko ubungubu bunagiye noneho mu mbabare musanzwe muzi n'ubwo mutazi ubwo ni ibyo ngibyo ahanini ehh tukagaruka ku bindi bigiye binyuranye nyine tukanyura bakavuga ati ''wamubwira ati karasira ihangane rwose igihe kizagera'' ''yose uyu muntu ntabwo wagenda ngo umuco intege cyangwa se ugomba no kumukomeza'' ngomba no kumukomeza karasira uzataha rwose ihangane kandi ku ntani kidashoboka nta n'impamvu ngiyo mbona karasire mabure atagombye gutaha biriya birashoboka ngiranga abantu burya na abantu ejo ushobora kubona ukabona bitsamuye bitsamuye ati karasire tuma bure nataye cyangwa bigiye mu rukiko ugasaka karasire mabura atashye ariko amwe ati ko nguko ndabize ati ni hakwakunda mu ati mbabara ati winde magatima nuko ngo abakubwira ati byo ngibyo ndabize umufiro ati kundemagatima byura kandi mariko ati nubwo ntapfa avuga ati nubwo ntapfa ati ibyo gupfa ngewe namaze kubyakira ati nubwo ntapfa ati simbiza ati ayo abantu bo muri fpr ni uko nk'uko aba avuga ati nta kizere ibyo kuvuga ngo icyizere cyangwa se gutaha ati gupfa namaze kumva ko isaha n'isaha ati na ati yesi ati nshobora no gutaha ibigabi byaranarangiye nka nagwa no hanze bitewe n'ibyo barashyize ati sinzi umuntu yabwiye ndamwibuka ati hari umunyamakuru umwe arimo ufunganye yabanje no kumwibagirwa ariko ati none se n'iyo agiye afungwa yata niyo akagwa hanze yambwiye ndumva ari muganwa anduru ati ntiyakundwa gufungwa gutya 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 haranira impinduka yagera hanze ati yari yambwira ko ari umunyamakuru ariko nza kumwibuke ambwiraga ko twafunguye kimironko ndabwo nabo bita muganwa ati nimugana ati none se aracyabaho bo ati ibyo ngibyo yambwiraga ko hari uwo babiganiriye aho ngaho mbwira ngo na muganwa yafunguwe gutyo baza kumurekura nta rwose bavuga bati ''ka muganwa arekura ariko ubirangira'' ati ''rero atibye urupfu uri guharanira impinduka cyangwa se uharanira uburenganzira bwawe n'ubw'abandi muri rusange ibyo ngibyo ni ibintu abantu baba bagomba kwitega byanze bikunze ariko nkabwo ni ikintu cya mbere ugomba kwizera n'imana karasira ibyo bishobora abana b'abantu bashobora kugena ibintu ariko imana yo ikagena ibindi kandi ibyo ngibyo nibyo bibaho muri natire tubamo nibyo bibaho nk'ubuzima tubamo ati ibyo ni ukundi magatima n'apfa ati uzamenye ko karasirimabure ati nibura muzanyibuke nka mandera cyangwa muzanyibuke nk'izindi ntwari zose zagiye zibaho ku isi ko nemeye guta akazi kanjye bakanyurukana ku kazi nkemera guta ibyaha kumbeshaho n'ibindi n'ibindi nkaza nibura nkavuga ko abanyarwanda barengana nkavuga ibibazo byanjye nkabyerekana uko biri abantu bose bose bahura n'ibibazo ntibagire ikibazo na kimwe berekana ati nubwo ati nibura muzanyibuke nk'intwari uko byagenda kose ni ibyo ngibyo karasira yavuga ati nimubwo napfuye cyangwa se n'ubwo ntanatankagwa hanze cyangwa se n'ubwo yanagwa muri gereza n'ibindi bindi ati muzanyibuke nk'intwari kubera ko ubungubu bwose ati kandi abaharanira impinduka bahana uko ibintu byahinduka rwose nimugacika intege gusa ni uko aba bantu akongeragaruka ati n'ubwo bwakubatse ntibagire amanyanga mbega ni ibintu byinshi cyane urumva ko ibyo ngibyo tuba dusa naho tugaruka turakonta ibyo yavuze muri rusange ariko ibintu nk'ibyo ngibyo n'ubundi iyo ageze mu rukiko imbere y'umucamanza kugira ngo abigarukaho aha rero iyo turi kuganira ibintu nk'ibi ngibi tuba kandi bikaba na byiza yuko abantu baba baguhaye n'umwanya kugira ngo mwumve biba ari ibintu byiza ngira ngo bibare n'ubutumwa bukomeye cyane kuri kuri fpr ku butegetsi ndetse no ku butabera bwayo cyane cyane nk'ibingibi ni ukuvuga ngo umuntu aba akeneye kuko nawe yarangije aravuga ati iyo ndi kuvuga nk'ibintu nk’ibi ngibi nkurikije inkunga mfite nkurikije ibibazo nahuye nabyo nkurikije n'ibibazo nkabona umuntu mbiganiriza turi kuko harabaza tukabi ntibemere ko tuganira nk'ibi ndetse twajya rero nk'uko uva kangati ibyo ceceka tujye ku ibingibi atari kuneze amatwi nk'ubungubu nibura mba numva mu mutima hari uburyo nzusurutse ku buryo nshobora kwiyongeraho n'iminsi ngari n'ubwo nari gupfe ejo we na za peje ubundi bitewe n'ibibazo bindi atari mujye mugerageza mube mugende muza ibyo rero n'ibyo navuga ni nk'ubutumwa bukomeye cyane kuri fpr kureba ikareba ikijya mbere kuri karasira kurusha uko bakumva ko karasire mabure kuguma muri gereza cyangwa se gufungwa ari ariwo mwanzuro cyangwa se aricyo gisubizo cy'ibyo bibazo byose ahubwo bakareba ihungabana n'ibibazo yahuye nabyo kandi nubungubu bakanareba bakavuga bati ibibazo yahuye nabyo niba yarahuye nabyo n'ubundi ni umuntu ntabwo yabura yabura guhungabana ahubwo no kuba bivuga none se bo ntabahuye n'ibyo bibazo ariko bekemera gupfana nabyo ariko bakavuga ati gukira kwanye no kuba niho ni uko mbivuga nibura ati mba numva atari ikintu kiba kindi n'ubu umutima ugiye guturika ati nkabivuga pe kuko byarabaye ati ibyo ngibyo byose banshinja ngo hari ibyo numva ati mwarabibonye ko banshinja ngo navuze ngo ko efuperi ngo yabari niba ngo yarageze guti ngo yabariyemo umureti sinzi ngo ibyo ndumva no mu rukiko byarajemo." ati ibyo ngibyo nubwo ati ngena ati nge byo ntabwo mbihakana ati ibyo ngibyo ngo bigomba gusobanuka kuko ati twabaye biga ati bo ni ibintu byinshi ni ibintu byinshi ugenda ugarukaho kandi no mu rukiko nturva ibyo ngibyo bigiye birimo bo kubyerekeye karasira imabure ibyo ngibyo ubwo mu mwanya wose rero twafashe hari ntuza hari ibyo yambwiye ati namubajije hari ukuntu nagendaga nkora amataransiferi y'amafaranga mwoherereza mwoherereza karasira imabure hari na mubajije arambwira ati amafaranga nabonye atari amafaranga wanyoherereje ati nkihagera nk'inshuro nk'ebyiri cyangwa se zingate amafaranga ntayo abonye atari ko atayo waba ari ayo ntabonye atari aho woherereje kuko hari nk'amafaranga anohoheje mu kwezi kwa kane ku itariki umunani mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ntekereza ko gereza nayo idukurikira aya mafaranga niba karasine mabure atayabonye nandikiye abayobozi ba gereza niba atayabonye mbaha n'itariki bayamusubize bayamuhe amafaranga ntayo ayamwoherereje karasine mabure icyo gihe ndumva hari n'ibihumbi makumyabiri bayamuhe mbo icyo ngicyo ntibatara ndamubaza ni butebo ati “Impamvu rero aya mafaranga wenda hari n'igihe bashobora kuzana bakirengagiza kuyampa nkuko babona nta muntu uribuze cyangwa se n'abaza n'ibibabwira batajya hanze ngo babivuke ko kuva muje ahangaha mukaba mubimenye wenda bazayampa ndamubaza neza kuko gutanga amafaranga kuri gereza nabonye bitemewe gukomeza ukurikiza kubahiriza mabwiriza yo kohereza amafaranga ndetse n'umunyururu ubungubu yahawe kode yahawe indi kode nshya amazina ye hakazaho na kode inyuma ye ubu ngubu wohereje umunyururu udashyize iyo kode ndumva bahari ari batayamuha ha kalasire mabure yambwiye kode ye nahise ananayandika mbwira kode ye imuranga ni ukuvuga ni nk’uko wakwandika gusura kalasire mabure andika kalasire uzaramba emabure inyuma ushyireho umubare runaka hari imibare yindi wongeraho wenda aho ariho wasanga hari abantu baba bitiranwa kugira ngo babicangure ariko kalasire mabure uzaramba we warazwi hariya mbo nicyo kintu nabonye cyahindutseho arambwira ati amafaranga nta kibazo ko nagombaga kumugemurira ikintu nirinze umuntu nkuriye ufunzwe muri buriya buryo ntabwo ugomba kugenda ngo ugure ibiryo kantine ziba zihari cyangwa ngo ugende ugure imigati cyangwa se ibindi umushyire oya ntabwo ibyo ngibyo ari byo ushobora kubimushyira wamara kubimushyira ugasanga hajemo n'ibindi bati ni mwizerwa siriva wari wamugemuriye ni perezida peza imbera kuri waje aramugemura nundi nzu karasira ari icyo ngicyo ni ikintu ntirinda rwose pe icyo ni ikintu ntirinda ntabwo wenda ni karasire mabure nta kintu nakuguriye uzagenda uzabyiguriye mubwira amafaranga ngomba kumuha bo arambwira ati amafaranga rero ugomba gusikuma genda uguremo uzansigira aya nayo andi ugenda uyanguriremo ibitabo yanguriremo ibitabo yambwiye ibitabo ngomba kumugurira ndumva ariko ndebe agapapuro aha rero byanditseho nsinzi ngo tuzabigurare ariko umuntu azajya gushaka ntabigurira mbo ariko hagati aho ngaho naramubwiye nti umubare w'amafaranga nagomba kuhoherereza nawe ukoherereje nzawuguha uko nayagenye ibi bitabo wambwiye ntabwo nagukata ifunguro wagenewe kandi ugomba kurifungura ibi bitabo na ibi bitabo bigomba kuzagurwa n'abakunzi bawe cyangwa se aba inshuti zawe aho ziri ngira ngo muradukurikira abakunda karasira karasiramabure cyangwa se inshuti ze ni mwego mugomba kuzagura ibi bitabo ibi bitabo rero hari igitabo yambwiye cyangwa se ugifite iwe mu rugo yaba ati ndagifite ngwino ube nzaza ngifate hari igitabo bita imigani y’imigenurano cyanditswe na regisi kagame yari ambwira ati uzakingu urukinzaniye hari ikindi yambwiye ngo imihango imigererezo niba ari n'insiga imihango imigererezo imihango imigenzo ni aka kantu nari nabuze impapuro kuko hari agapapuro gato nayo mfite nagiye guha umuntu agapapuro nsabwe agapapuro ngo yandikeho mitangaca aki nyuma ariko ni imihango imigenzo niba ari byose igitangirwa n'imihango imigenzo n'ibindi byose ngira ngo uzi abasoma ibitabo iki ngiki barakizi ni ibitabo bibiri tugomba kugerageza gushakisha uburyo twabibonera karasira yari yambwiye ati ibyo bitabo ntakagombye kubisoma ariko ayo mafaranga wanze niyukureho ariko narabuze bejeanamaze no kuyamwoherereza muri iki gitondo dukoze ikiganiro kubera ko ntarebye kuwa gatanu nageze mu rugo nijoro mbobo kuwa gatandatu ni muri weekend ku cyumweru ni muri wikende ndavuga nti batazavuga bati wohereje amafaranga mu gihe kitari cyo nyohereza kuwa mbere mu gitondo kuwa mbere mu gitondo yari yamaze kumugeraho karasire mpabure uko nari nayamugeneye ntitaye ko yambwiye ngo nzakureho igice ngende nkigure ibyo bitabo sinzi ko n'icyo gice cyabiri ariko uko bigaragara ibi bitabo mugomba kuzabigura amafaranga yose nayamuhaye ngo azayarye ibitabo tuzabigura tuzabigura tuzayishakamo byanze bikunze tugura ibi bitabo tubimushyire karasira imbabure mbobo nigenza asubire ntekereza ko abamukunda ubwo rero abadukurikira tuzajya akontagite cyangwa se inshuti ze tuzabashe kumubonera ibi bitabo agenda nibura asome yicare atuze ugifite mu rugo azakima ntimushyire cyangwa se uza aho kigurirwa akigure akima cyangwa se uwo bizashoboka byose mbo niba bitabo yamwiye ngomba kumugurira ati nibera nibura nisomera ibitabo nisomera ibitabo by'ikinyarwanda kuko ndabikunda ati nubona nibyo ngibyo ntuzo nzanagutuma n'ibindi ntiko ko ngomba kubaho nyine nkemera ngafungwa nta kundi ni kuri iyo ngingo rero yerekeranye n'ibitabo bo kubera n'umuntu aba amaze gusaza rero ari n'igihe byinshi byinshi igihe umuntu agenda abyibagirwa ku byo mwagiye muganira bo hari abantu yambwiye ati uzansuhurize aba ni aba mbantu yambwiye ati nzamusuhuriza niyo mpamvu baba bivugagurye cyane ni ibintu biba biri pibirike ni ibintu biba biri pibirike kuko nubo ngubwo harabyumva hari umusaza bita matata matata joseph tamuzi hari mu mubiri wo muri sosiyete sivire yambwiye ati matata uzamusuhurize yabanje kumbwira ati uzansuhurize umuntu bita colode tuzansuhurize umuntu bita colode korode gatebuka tuzamusuhurize urumva yari abazi kandi umuntu aba ari agitifu abantu bose aba yibuka abasha kwibuka gutyo ahita abikubwira nta hari ahantu ba matata korode gatebuka tuzaba cyane bo hari undi mukobwa yambwiye nzamusuhuriza koga ninde kubera ko ntabyanditse aho ngaho sinanamuzi ngo ninde umukobwa yambwiye tuzamusuhurize umuntu ko wavuganaga na ubwo ngubwo azamwire wasanga nzahita nibuka ati atuzamusuhuze sinzi n'undi muntu yambwiye w'umwanditsi w'ibitabo nawe yambwiye nawe nzamusuhuza yambaje niba muza ariko nsanga simuza ari amazina yagendaga ambaza nkumva ntabwo kugenda nyamenya keretse wenda hagize nk'umuntu wenda mbona cyangwa se wenda ambwira ati ameza gute wenda amenye nk'amazina ye wasanga ari we nza kugira ariko hari umukobwa numva yambwiye ndumva ari abakobwa babiri hari umwe yambwiye niba ngo isi ngo yari yari umusirikare ngo muregise fare hari n'undi yambwiye nawe sinamwe abongabo ntabwo ntabamenye ndumva ari abakobwa babiri ubwo rero niba ndumva bisa n'aho binyuzemo gutyo niba hari uwo bari baziranye muri abo ngabo ubungubwo azagira azagira kontagite yange ngo yari abo ngabo cyane ambwira ati ambaza ati niba amuziranye ariko ntabwo ari benshi yagendaga ambwira nkumva ntabwo ndikubamenya ndikumva bisa n'ibigize abo nibutse cyane kuko mbona nabo none bagaragara ni imaje ziba zigaragara ba matata n'abo ba kode mbo abo rero mukomere mwakire intashyo ze kandi arabakunda nta mwatima mukomeze mukunde bo ibindi rero numva kuri karasira emabure icyo yansabye rwose yansabye ndetse nanagifata nk'umuhigo ariko kigoranye njye kujya hariya kuri ngewe biragoye kuko bisaba bisaba kujyayo wateguye kamemwo imitegurire hano rero iraruhije hariya nkurikije aho ntuye harimo urugendo kare ntago hari uburyo ngendamo hari uburyo ngendamo ushobora kumbona ko ndi nyine ariko ntagomba ndi nyine bo bafite pulasoma zaho ntibike ni ibyo ngibyo wenda nibyo bishobora kuzagora ariko ubundi ubusitani yaravuga ati kugira ngo wenda nibura nibura washake semeni buri cyumweru ntagombye kugira ibyo ruganiza nabipanga nta ntanagiye wenda nkavuga ntinoherezweyo abantu bagenda mu musure baganire nawe bakajyayo bakabaganira cyangwa se nanjye nkaba nagiyeho buri gihe mu gihe byose byose byaba bishoboka akavuga ati nkansuye mwaka agombye kunsura muri benshi bo mu bigerageza aho uri hose kandi kuko nimujya azajya mujya gusura karasira ikintu mbasaba ntukajya ushaka kumushyira mu bitekerezo byawe ngo wumve kuko umuntu iyo afite ikibazo nka kiriya hari ibyo ugenda wenda umugaruramo wenda umwereka icyizere daboro cy'ubuzima cy'ubuzima abakurusha ibitekerezo akakuzamukana mu bitekerezo ariko hari aho mugera mugahuza icyizere cy'ubuzima ntabwo umuntu ugomba kugenda niba avuga ati ngemba aho banyereka ko ngomba gupfa cyangwa bagahora bankunze ijisho cyane cyangwa se banarutira uba ugomba kujyayo umugarura morari morari umwigisha nk'umu umubwira uti ubuzima burakomeza imana niyo nkuru kandi byanze bikunze ugomba kuba sitoro ugomba gukomera ndetse ukarushaho kumutega amatwi cyane ukamwumva kugira ngo akubwire wenda uba mubwate urebye nta gaciro bifite hari igihe ushobora kujya kumusura wamubwire ibintu ukurikije ibintu ukarasira kukubwira. sibyo nkurugero nkwanye nuko nundi umunyapolitike nkanye nkuko undi umunyapolitike kandi ibintu imvugo za politike n'ibiki byose bifite hari uwajya kumusura bwa mbere cyangwa se umumama yamubwira ati ngendo nkuko biba bivuze mu rukiko ati ndota kagama ndi hejuru ashaka kuwunyica nkuko biba ati ndota n'iyi twandota n'igira gute akubwira ati aba bantu ni abicanyi naba ngaba muhodo murebe iyi sisiteme yose yose murebe ibyo ngibyo ababikubwira karasire mabure ataba bose murebe hati byose nubwo aba ari wenda ubona aba abana batuye ubona aba baturiye iruhande n'uwo yarabyumvaga atari ko n'isisiteme ituruka hejuru nyine bagenda kuroda ariko bose bakora kimwe ati hati rwose ibyo rero hari umuntu ashobora kubibwira akamubwira ati cck kumbwira ngo ceceka cyangwa se gutuka ashaka kumutuka ahubwo niho kumwongerera igikomere ariko utega amatwi wenda ukumva wenda nyuma ukaba wamubwira uti komera imana n'ishobora byose cyangwa se ibindi mukagenda muganira n'ibindi n'ibindi n'umva aribwo njye ni bwo buryo bwiza mbona ushobora komora nk'umuntu wenda kubera ari ibintu biba bikomeye ushobora kugenda wenda wenda akubwiye ati ka gutya na gutya wenda mukabigira deba cyangwa se ukabigira ugatera mu buryo ugasanga wenda ugeze hanze bibaye ibibazo bindi bindi ariko kumutega amatwi wenda ukamwumva ubundi ukamukomeza ibyo ngibyo ni ibya mbere kandi bikamushimisha cyane ngira ngo ibyo ngibyo wabaye kwishima bo aho uri hose ushobora kumusura ukoresheje uburyo bwose twavuga utinde kansure karasira ashobora kujya kumusura wenda avuga ati reka ntume yo kandaga n'umuvandimwe cyangwa se iki wenda uri kurende ntume umuvandimwe agiye wari kukarasira imaburimite reyiningi uzagerageze umwumve kandi umukomeze mwereke ko rwose ari umuntu kandi agomba gukomera kandi imana igomba kumva hafi ikamufasha uko byagenda kose akaba nibura amuvoma y'abantu kuko icyambere aba abonye miriyeri egisiteriye itandukanye nindi miriyabu naho ngaho uko niba avuga ati mfungiye mu kake jya nyine niyo nsohotse nsohokera mu bagore mba numva ibyawe ariko iyo ageze hanze nibura aranganya amaso akareba akabona imisozi hakurya akabona abantu kuri vizite baje akabona andi masura y'abantu hanze yakumva n'irindi rishya akumva noneho aranamubwira n'ibyawe arakubwira n'ibyawe ukanamubwira nuko hanze bimeze cyane akanakaragusuza niki burya hari uburyo ababonye morali ibyo ngibyo n'abantu twafunzwe yongera ngo ibyo bintu tuba tubizi iyo icyumweru gishize ukabona uwo munsi urashize nta muntu wusuye ngo usohoke uba ugira agahinda nabyo ugira agahinda gakomeye ubwo tuzareba niba abantu bazajya bajyayo nabo bakamwangira gusurwa nabyo byaba ari ikibazo kindi ariko intambwe bakoze kuri karasiremabure yo gutuma umuntu yasurwa kandi agafata igihe bakaganira nabasaba ngo muzayikomeze ibyo ngibyo bizaba ari sawa ku muntu ufite ibikomere nk'abiriya dumva rero ari ubwo butumwa ugira ngo nanyuze mu butumwa bwinshi bwa karasira emabure ndumva aho ngaho byabaye igihe kinini ariko ndabona agatwari no kugumya tukiganirira ko na rwanda ntiyemeje uyu munsi turafata umwanya munini ariko haje kuza umuntu ni mubyara we azanye na murumuna we ntabwo murumuna uba murumuna we bita eme baraza ubwo nibwo bahiza bati mwaganire na karasire mabure igihe kinini igenda hari abandi baje kumusura bo ubwo nahise nyine nahise nahiswemo abandi umwanya kugira ngo bo gutinda ariko kubera ko ntihagera nayo nasabye ivuna idamu range irya mugwiza narategere ubwo hari uwari wambwiye ati banze ubone karasire mabure ubundi ubone ubundi bundi turaza kureba uko biri bugende nawe mfite icyizere kuko biri bugende kuko yose ivana andi bumuboneho kuko nta mwandikishije idamange mbo kuko byagenze na wa muntu abonye adahari ndavuga ni kuko hari undi hepfo tugomba gusura twandikishije nawe ntitube twimanukiye twigire hepfo tujye gusura uwo muntu nawe twigarukire turagenda haraza turavugana misheli twaravuganye nawe yaba imana misheli nababwiye turaganira turaganira ariko nibutse ko mbere tukinjira nabwo twari ubanza kujya mu gice cyo hepfo bakaguhamagara ukabona kujya mu gice cyo haruguru kugira ngo uwo niba ko karasiravurira avuze n'abatewe wo mu bavu na ba cyuma hasani n'abandi bose kuko bafungiye nyine iyo ruguru hafi y'abagore nabo basurirwa muri icyo gice cyihariye bo ubwo ngubwo misheli tumaze kuganira ntibyatinze nahise njya kureba wa muntu wo kuri ushinzwe kugira ngo azane abo bantu bakarasire agezeyo sinamubonye ariko ekipe yari ihari yari ifite uwari uyiyoboye mbaze umucungagereza umwe ntegereje umuntu ariko sinamubona arambwira ati ese ntiwasuye ntinasuye ntinasuye karasire mabure ntitwavuganye ndetse hari n'undi tuvuye gusura epfiriya hari n'undi tuvuye gusura epfiriya nawe twari twandikishije ko twari twagiye turiho atihano gusura ntabwo byemeye gusura abantu benshi ntabwo byemeye gusura abantu benshi ati ninde se wakwanditse ko wasuye tubasuye karasira banakwandika ko wasuye ibbonidamangiryamugwiza ati ibyo ngibyo ntabwo bibaho ndavuga ntabwo bibaho kandi byabayeho niba byanabaye ntabwo ari ngi wakoze ikosa ko mwanyanditse ni kandi igihe isanzwe bimenyereye kuva na kera ndetse na reka nananihibutse gato icyambere ushobora kuba uri umuntu ufungishije abantu na makumyabiri ntabwo ugomba gushyirirwaho kondisiyo yo gusura umuntu umwe nabyo ntabwo ari byo ntabwo byaba ari byo ntabwo biri mu bintu tugomba tugomba kwamagana keretse niba barambe barambye rero naramubwirentereka twumvikane twagimpaka ni mucungagereza ashaka kumwereka ko ari ngiyewe uri mu makosa ivone idamange ntagomba kumubona kubera ko ntamwandikishije namubwiye ntirekankwereke dusubire aya ku mpapuro ivoni idamange ryamugwiza nandikishije uwa mbere nge hari uwo ushinzwe kwandikisha abagore nawe mvuye mpita amubwirane nasura n'umudamu arambwira ati ninde ni ni ivone idamange aramwandika arambaza ngo mupfanike ndamubwirane ni inshuti ni inshuti none umwe ngo ni inshuti ahita yandika ngo ni umugore we noneho ndavuga ngo oya urandika aho wanditse ngo icyitina nanditse ko ari umugore urandika ko ari umugore kugira ngo muze kumbwira ngo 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 yaje gusa yaje gusa yaje gusa ibyo ngibyo ubwo rero bamaze umubwiye aravuga ngo ntago hano tujya dusiba ngo si ngombwa ngo ibyo ngibyo ngo ntago ngo ari ibintu ariko ngira na mfite akantu mbuga nkese ko yanditse ko ari inshuro kuko yanditse ko ari umugore wanjye kandi nabwo ni kubimubwira akanga no kubisiba ibi bintu ni ubwo rero uwo nguni arabi mwibukije uwo mucungagereza ntidore na disitirisiyo zabaye ndetse ziba ndende ntiyanga no kubisiba yumviseho ndi kumutera ingingo aragenda azana ajya kubibwira afande waba aho yari umugabo ukuze sinarebye amazina yuko yitwa ariko ubona ko ibyo ari muri bamwe ba kera bakuze araza arambwira nawe yabaze ngo se ngo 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 ntiwabonye ngo ntiwabonye se ngo karasira ngo ntiwamusuye namusuye ntiwamusure namwandikishije ubwo ambwiza inani na rimwe ariko ngo si umwe nari nahabonye mbere ndetse ngabo bari bari kuduha bayidamange n'abandi ngabo bari bavuye kuko nyine gusura hariya kampemu bahita babahamagara buri mu abonye ba karasire bafite ababashinzwe niye uzi ikintu yabwiye uwo nguwo ntigira ngo dutangira naje kubabwira ukuntu aho ngaho naje kuhava nabonye ko ku bintu bya idamange mbiba ndi kumubwira n'iki kuko babanje kubinyera barega byaje no kugeraho bashaka kubinyera ko ndi guteza umutekano mu cyo aho ngaho cyangwa ndi kurwanya inzego aho ngaho bugufa ahubwo n'ukuntu banansoya reka iyo dosiye ntuzamba mbwire ngo idamange tuzayigarukaho neza tuzayita turaho neza ubutaha tunamenye n'imizi n'imiki n'iki byose gusa nsoza ngaha nagira ngo ku byerekeye icyuma nigeze kubivugaho nawe ujye wenda ku ruhande rwa cyuma tuzabigarukaho eee ku byerekeranye icyuma ngira ngo tuzabigarukaho byerekeranye ubyerekeranye n'abatewonendi n'amakuru yabo na ba sirive tuzabigarukaho gusa cyuma nubwo nababwi twatangiye mbabwira ngo ibyo namugeneye cyangwa se ibyo aribyo ibyo aribyo yari agenewe n'ubutumwa bwe nari nahawe n'umuntu papa we yaragiye kuko twari twajyanye we yaramusuye yaramubonye icyuma gusa naraburabutswe naramubonye ariko urumva kuko ntari ehh ahongaho ntari ntamwandikira cyangwa se iki ntabwo byari ariko koro ariko cyuma kumubona byo naramubonye n'amaso aho yari ari wenda nabyo tuzabigarukaho neza oke noneho ku bindi ku bindi bindi tuzareba neza uko ibintu bimeze hagati ngaho rero kuri karasire mabure ayo mafaranga namwohereje none ndizera ko ayo ngayo bari buyamuhe ariko nawe yarabimbiye ati ayo kuva babizi ko haje ati ndetse n'uwo nguwo wari umurinze cyangwa se wari kumwumva yarambwaga ati buyamuhe uyashyireho nta kibazo ntawe uzamwe mu mafaranga ye nanabandikiye ubuyobozi bwa gereza ayo mafaranga ndababwira ayo mafaranga mutamuhaye muyamuhe ku byerekeranye ivona idamange nawe nubwo icyo gihe bitagenze gutya ariko reka tubyose bivuze yuko ivona idamange ibyamugwiza, Nagira nta n'ubundi amafaranga mu buryo busanzwe nabyo nzabigarukaho n'ubundi nsanzwe nyamwoherereza ubwo wenda tuzabimenya uko bigeze ariko hari igihe byigeze kugeraho ndibuka yigeze kunuma umuntu ndetse aranampamagara hari umuntu yantumyeho arambwira ati ngizerwa amafaranga barayanyoherereza yari abimpamagaye kuri telefone ya gereza ati ntidampange ukuntumyeho yambwiye ngo amafaranga abandi bamwohereza ntabwo yabona ariko iyo umwoherereje amafaranga arayabona ntabwo iyi minsi imeze neza amwohereza amafaranga icyo gihe nawe yamwoherereje kandi na nyuma yaho nagiye muwoherereza asanga mutayamuha nabyo rwose bizaba ari ikibazo uko na yo amwoherereje muyamuhe n'abandi muyabahe gusa kuri cyuma nabyo hasa yatumye yatumyeye umubyeyi we umubyeyi kuko yahise amubwira akamimatimwizerwa yantumye gutya na gutya heza mubwira ati unanama uhema mesaje yuko amafaranga agenda anyoherereza ati si ubwa mbere anyoherereza amafaranga agenda anyabona urumva ko kuri cyuma w'amafaranga batayamwima we na noneho umuntu nagiriye akizere ndako nayibona bashobora kuyamuha ntabwo turabona amaso ku maso n'abandi bose nagiyeyinoherereza hariya bose bo kuko ababasha kujya kuri telefoni badewumushayidi iyo babonetse bande bose ba mishera ngabo. n'abandi n'abandi tugenda tugira tugenda tuyaboherereza ntibumbi ndamange amafaranga ya nyuma nmeruka kumwoherereza kumusura ni eeee hari ayo nmeruka kumusura ku itariki umunani nawe z'ukwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu nayo gihe nibwo n'inana mwoherereje ndumva nawe bazagira nawe niba umara kumenya ntuzaye neza ndayigushakisha kuko nabonye barahinduye ngo bagashyiraho amakode nyuma y'ibindi nayo ndi kuyishaka nawe ninyo ubona nawe ndamwohereza amafaranga ubundi tuzaburana nyuma ntibatayabaha nuko rero ndumva tuganiye ku musozo w'ikiganiro reka mbabwire ntimukomere kandi mbashimire cyane ko mukomeje kubana natwe muri ibi biganiro byacu umunsi ku munsi ndabakunda kandi ndabazirikana twomeze tuzirikane karasira imabure uzaramba dukoresha bwa buryo uburyo bwose bushoboka tujye tumugeraho tumuganirize tumwumve nongere na n'ubu butegetsi buriho kumva karasire mabure biriya bibazo afite ni ibibazo bikomeye cyane ni ibibazo bikomeye cyane mu by'ukuri si ibintu byo kubeshya n'ubwo bavuga wowe nabo bavuga bati karasire mabure avuga ibintu natwe tutasu ni abanyarwanda benshi bari mu gihugu batasubiramo ibintu karasire mabure avuga si byose none se nanjye uretse kuba wenda abivuga nawe mu rukiko tukabirakota tukabisubiramo natwe ntabwo hari ibintu nanone tutajya hariya ngo dusubiremo bitewe na kirima politike cyangwa se n'ahantu ibintu biri hari ibintu nawe wenda hari ibintu umuntu ageraho agasa n'uri kugenda hejuru y'amagi akagenza gakeya cyangwa se akitonda ariko ku butumwa yatanze n'imibereho ye hariya iki tugomba kubitanga uko babitubwiye kugira ngo n'ababyumva babyumve bata ubuzima bw'ibumeze gutya na gutya ngira ngo mubize izo dorotire n'ibindi reka rero twirane ku musozo kandi tubashimira uburyo mukomeje gukurikira ikiganiro cyacu mu buryo mukomeje kubana natwe natwe tuzakomeza tugerageze tubane namwe mu bihe bigiye bigize bitandukanye tubane n'abadukurikira tubane n'inshuti zacu kandi nawe tubane nawe mu buryo bushoboka kugira ngo uko tuzajya dushobozwa kose tujye tubasha kugerayo nawe niba ushaka kugira ngo aho waba uri hose kugira ngo dufatane icyo gikorwa ikaze icyo gikorwa dufatanye ni mwiza rwa siriva rero mwaganiraga perezida pese imbera kuri i kigali mu rwanda ikiganiro ni akagaruka cyawe